akenshi na kenshi usanga iyo umufana akunda umusitari runaka aba anifuza kumenya n'umugore cyangwa se umugabo bakundana, niyo yaba akunda icyamamare birenze ku gifana bisanzwe nk'ibyo twagiye tubona ku byamamare bitandukanye nka Meddy na The Ben ndetse na Yannick Umukunzi. Iyo umufana amenye umukunzi w'umusitari afana arahindukira agafana iyo couple ku buryo niyo bibaye ngombwa ko batandukana bimubabaza yewe no kurusha kuba uwo musitari atatwaye igikombe runaka cyangwa se n'irushanwa runaka. Ikaze nanone aho mu kiganiro cyacu cy'uyu munsi tugiye kurebera hamwe urutonde rwa couple 10 z'ibyamamare zatandukanye zikabaza abafana kurusha izindi. Ikitonderwa ni urutonde twikoreye twebwe ubwacu, ibi ngibi nawe biguha uburenganzira bwo kudusangiza igitekerezo cyawe cyangwa se ukatubwira na couple twibagiye muri comment. Njye nitwa Aniko Wingabiye. Ku mwanya wa 10 wa couple y'ibyamamare yatandukanye ikabaza abafana kurusha izindi turasanga couple ya DJ Pius na Ange Umulisa. Mu mwaka wa 2018 nibwo byatangiye kuvuga ko Ange Umulisa hoze ari umugore w'umuhanzi akaba na DJ. Ricky Pius uzwi nka DJ Pius yaba yahukanye nyuma yuko urugo rwabo rwari rumaze iminsi ruri mu mwuka mubi, aho bombi bakundanye bahuriye mu kabari aho DJ Pius yakoraga akazi ko kuvanga umuziki mu gihe Ange we yari MC. Kuva icyo gihe urukundo rw'aba ngaba rwagiye rukora kugeza bakoze ubukwe maze baza gusezerana kubana karamata mu kwezi kwa gatatu 2014. Pius na Ange batandukanye baramaze kubyara umwana w'umuhungu witwa Yuhi Abriel Lukabuza kurungu busigaye abana na Ange. Amakuru y'iherezo ry'urugo rwa DJ Pius na Ange yatangiye gucaracara mu ntangiriro za 2018 ubwo DJ Pius yasibaga amafoto hafi ya yose ahuriramo na Ange yari ku rubuga rwe rwa Instagram ndetse na Ange bikaba uko nguko. Ikintu cyaje kubabaza ndetse kigatungura abafana babo nuko mu minsi mike yari itambutse bumvikanye mu itangazamakuru avuga ko umubano wabo udashobora kugira ikiwungabanya kuko bakundana bitari by'agahararo. Ku rundi ruhande ariko 2016 DJ Pius yari yigeze nanone gutangaza ko ajya ashwana n'umugore we bapfuye umuziki ariko bakabihosha nk'abantu bakuru batandukana. Rero Ange yataye umugabo ari we DJ Pius mu nzu babagamo i Kanombe nuko ajya kubana n'umwana wabo i Kicukiro. Ku mwanya wa 9 wa couple y'ibyamamare yatandukanye ikabaza abafana kurusha izindi turasanga couple y'umuraperi Young Grace na Pique. Kugeza n'ubu ngubu hari abafana benshi babonye Young Grace batumva impamvu yatandukanye na Pique kandi nyamara bari bafite ubukwe yewe akaba yaranamubyariye. Uyu muraperi kazi abayize na Marie Grace uzwi nka Young Grace yatangiye kugaragaza ibimenyetso urukundo rwe na Hiberi benshi bita Pique ubwo ari mu irushanwa rya Primus Guma Guma Superstar 2018. Urukundo rwa bombi rwaramenyekanye cyane bitewe nuko abayizera yari umuraperi kazi ugezweho gusa nk'ibisanzwe ku byamamare ariko nabo babanje kubihakanira kure iby'urukundo rwabo, ariko bigeze aho ngaho kubwo igitutu cy'abanyamakuru baza kubyemera ndetse nyuma uyu musore abari bwo amwambika impeta musaba ko bazarushinga bakabana nk'umugabo n'umugore. Ibintu bitaje kuba ariko kuko baje gutandukana ndetse Pique amusigira inda aho kurungu Young Grace yaje kubyara umukobwa mwiza cyane. Kuba rero Pique yari yarasabye Young Grace yuko babana nk'umugore n'umugabo akanamutera inda ni imwe mu bintu byabaje abafana babona n'ubwo bibaza impamvu baba baratandukanye. Ku mwanya wa 8 wa couple y'ibyamamare yatandukanye ikabaza abafana kurusha izindi turasanga couple ya Justin Bieber na Selena Gomez. Couple ya Gomez na Justin Bieber ni couple yagiye ikamamara hirya no hino ku isi biturutse muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika bitewe nuko aba bombi bakundanaga ari abana b'abastari ku bw'indirimbo zabo bari barakoze zigakundwa n'abangavu hirya no hino. Jelena niko kari akazina k'akabyiniro kabo ndetse iyo wabaga ubafana wabaga uri muri #Team Jelena. Bieber na Gomez bagikundana bari bakunzwe cyane n'abana bari munsi y'imyaka 18 dore ko bari bo bafana babo mu gihe cyabo ndetse benshi bifuzaga gukundana nkabo. Mu kwezi kwa 12 2010 nibwo Justin Bieber na Selena Gomez batangiye gukundana byemewe gusa baza gutandukana 2015 nabwo muri icyo gihe cyose bavugaga gutandukana byato na hato bakongera bagasubirana bidateye kabiri. Mu mpera za 2017 nabwo byavuzwe ko aba bombi bongeye gusubirana icyakora nanone bongera gutandukana burundu mu kwezi kwa gatatu 2018. Amateka y'urukundo rwa Justin Bieber na Selena Gomez ateruje cyane kuko igihe cyose watekerezaga ko bashwanye neza mu kanya gato ari kubona nk'ifoto kuri Instagram account zabo bameze neza cyane mu rukundo ku buryo byari bigoye gukurikirana uko bahagaze. Ku mwanya wa 7 wa couple y'ibyamamare yatandukanye ikabaza abafana kurusha izindi turasanga couple ya Anita Pendo na Ndanda. Iby'urukundo rwa Anita Pendo na Ndanda Alphonse byatangiye kuvuga mu mpera za 2016 gusa ariko baza kubihamya 2017. Icyo gihe n'amakuru yavugaga ko Anita yagiye kwerekana uyu mugabo iwabo ndetse ngo baba baratangiye kunoza gahunda y'ubukwe. Anita na Ndanda bafitanye abana babiri b'abahungu bajya kwibaruka umwana wa mbere babanaga mu nzu imwe ku Gisozi gusa mu ntangiriro za 2018 baratandukanye babigira ibanga ndetse niyo babibazwagaho babyamaniraga kure. Gusa ariko mu kwezi kwa 10 uwo mwaka Ndanda Alphonse wari umunyezamu wa AS Kigali yaje guhishura ko iby'urukundo rwe na Anita Pendo byari maze igihe byarahagaze. Ku rundi ruhande ariko Anita Pendo nawe yacaga amarenga yuko batandukanye kuko amagambo yari yanditse ku rukuta rwa Instagram agaragaza ko ari umugore wa Ndanda yaje kuyasiba yandikaho ko ari single mom. Aho bombi batandukana Ndanda yanditse amagambo ashimangira ko yaciye ukuri na Anita Pendo gusa bakaba barinze kubishyira mu itangazamakuru ko bari guhungabanya ubuzima bw'umugore wendaga kwibaruka umwana wa kabiri. Ubwo yahamyaga ko batandukanye Ndanda yanditse kuri Instagram avuga ko amaso ye ari kuri Tila ndetse na Ryan naho ibindi abantu bibwira bibeshyera. Kuba DJ Anita Pendo yaratandukanye na Ndanda bari barabyaranye abana babiri bose biri mu byatumye abafana babo
babazwa no kumva ko batandukanye. Naho ku mwanya wa gatandatu wa couple y'ibyamamare atandukanye ikabaza abafana turasanga couple ya Diamond Platnumz ndetse na Zari Hassan. Nubwo benshi bari bamenyereye ko Diamond Platnumz ari umugabo wikundira abakobwa cyane, ubwo yafataga icyemezo cyo kubana na Zari batekereje ko ahisemo kumesa kamwe none agakunda byanyabyo. Ni ibintu ariko byanatumye iyi couple ikomeza gukundwa birushijeho birengagije icyatumye buri umwe ku giti cye yamamara. Byabaye akarusho ubwo Zari yaramaze kubyara abana babiri kuri Platnumz, ibintu abafana ba Diamond batari bamenyereyeho kuko kenshi atandukana n'abakunzi bafitanye umwana umwe cyangwa se uwo mukunzi bagatandukana batamaranye na kabiri. Nubwo urukundo rwa bombi rwagaragaraga nk'ururyoshye, uyu munyamidelikazi Zari Hassan wari umaze imyaka 3 abana na Diamond Platnumz yemeje byeruye ko by'urukundo rwabo byageze ku ndunduro. Icyo gihe hari ku itariki 14 Gashyantare 2018 ku munsi wahariwe abakundanye Saint Valentin nibwo yatangaje ko yatandukanye n'uyu mugabo. Ku mwanya wa gatanu wa couple y'ibyamamare yatandukanye ikabaza abafana turasanga couple ya Shaddy Boo na Meddy Saleh. Muri 2016 nibwo producer Meddy Saleh, umugabo uri mu bakora neza amashusho y'indirimbo hano mu Rwanda, hasakaye amakuru y'uko yatandukanye n'umugore we bari bamaze kubyarana abana babiri ari we uyu kimenywa na bose ku mbuga nkoranyambaga Mbabazi Shaddy abenshi bamenye nka Shaddy Boo. Mu ntangiriro za 2016 kandi nibwo byatangiye kuvugwa ko Shaddy Boo na Meddy Saleh bari barimo barashaka gatanya nk'umuti w'ibyo batumvikanye nyuma yo kurushinga, ndetse bivuga ko mu kwezi kwa kabiri uwo mwaka Shaddy Boo ngo yasize Meddy mu nzu wabaga mu Nyamirambo maze ajya gutura ku Kacyiru hafi y'akarere ka Gasabo n'abana be. Icyo gihe ariko Meddy Saleh yahakaniye kure iby'inkuru yavuga ko yatandukanye n'umugore we, ndetse avuga ko nta muntu ukwiye kubyinjiramo kuko ari ubuzima bwe bwite. Gusa ariko nyuma yaje kwemeza ko batakibana. Ku mwanya wa kane wa couple y'ibyamamare yatandukanye ikabaza abafana turasanga couple ya Safi na Butera Knowless. Nubwo kuba Butera Knowless yarabaye umugore wa producer Kirima bikishimirwa n'abafana b'uyu mugore, ndetse yewe bakaba bari no muri couple mu Rwanda zikundwa n'abatari bakeya, nanone gutandukana kwa Knowless na Safi byatunguye ndetse bibabaza benshi mu bafana babo. Umwaka wa 2011 niwe washyize akadomo ku rukundo rwa Safi Madiba na Butera Knowless. Couple yaravugishije benshi mu Rwanda bitewe n'urukundo rw'urumana batabashaga guhisha amaso y'abakunzi babo. 2009 nibwo Butera Knowless yinjiraga mu muziki agafashwa bikomeye na Safi Madiba wari inkingi ya mwamba mu itsinda rya Urban Boys. Kuba Safi Madiba yarafashaga Butera Knowless amujyana muri studio ashishikara mu kumenyekanisha ibihangano bye nta natana bitanzemo, yabikoreraga urukundo yakundaga Butera wari waramutwaye uruhu n'uruhande. Indirimbo nyinshi Urban Boys yanditse kanaririmba yabikoreye urukundo rw'aba bombi, aho nko mu yitwa Umwanzuro Butera Knowless agaragara mu mashusho yayo bakina inkuru y'abakundana biyemeje kubana ubudatana. Knowless kandi agaragara no mu yitwa Tonight. Ku rundi ruhande kandi na Knowless nawe yamwituye indirimbo amuririmba mu yitwa Byarakomeye amubwira ko ntacyo akimukinga, ndetse anamukoresha mu mashusho bafatiye ku mucanga ku kiyaga cya Kivu i Rubavu. Iby'Umwanzuro na Byarakomeye ariko byaje guhinduka ibindi abo bombi baratandukana. Urukundo rwa Safi wari igikomerezwa muri Urban Boys na Knowless wari warahogoje abasore benshi kubera uburanga bwe rurangira aho ngaho. Ku mwanya wa gatatu wa couple y'ibyamamare yatandukanye ikabaza abafana turasanga couple ya Jason Derulo ndetse na Jordan Sparks. Itandukaniro rya Jason Derulo ndetse na Jordan Sparks ryatumwe ndetse riramabaza abantu benshi mu bari babazi bya hafi ndetse n'abafana muri rusange, bitewe n'uburyo abo bombi bari barakunze kugaragaza ndetse no kuvuga muri rusange ko bazabana ubuziraherezo. Ku rundi ruhande ariko siko byaje kugenda, kuko nyuma y'igihe kinini ababanzi b'ibyamamare Jason Derulo na Jordan Sparks bakundana ndetse banateganya kuzabana, nibwo haje inkuru ica mu bwonko ku bafana babo hirya no hino ku isi dosize no mu Rwanda ivuga ko aba bombi urukundo rwabo rwageze ku iherezo. Ahangaha hari muri 2014 Derulo na Jordan Sparks batangiye gukundana mu kwezi kwa 9 umwaka wa 2011. Imyaka yose bakundanye ntibigeze na rimwe bahisha iby'urukundo rwabo. Inshuti za hafi za Jason Derulo na Jordan Sparks nazo zavuze ko zigeze zitekereza ko aba bombi batandukana, dore ko nkuko byagaragaraga buri wese wabo bazi bakundanaga cyane. Aba bombi bagikundana kandi basanyizaga isi urukundo rwabo, haba ku mbuga nkoranyambaga ku red carpets, bahoraga hamwe ku buryo hari n'igihe iyo umwe yabaga afite interview yerekezaga undi mu gukomeza kwerekana ko urukundo rwabo rumeze neza. Muri 2013 nibwo byatangiye kuvuga ko bagiye kurushinga, nyuma yaho Derulo yari yasabye Sparks kumera umugore muri video y'indirimbo yise Marry Me. Ni indirimbo Jason Derulo yakoze agendeye ku nkuru y'urukundo rwa bombi. Ku mwanya wa kabiri wa couple y'ibyamamare yatandukanye ikabaza abafana turasanga couple y'umuraperi Riderman ndetse na Asnah. Asnah na Riderman bakundanye imyaka 8 ariko bitunguranye batandukana mu ntangiriro za 2015, ndetse uyu muraperi ahita ashinga urugo na Miss Agasaro Nadia bameranye neza kugeza ubu ngubu. Ku rundi ruhande kuva mu kwezi kwa 12 2008 Riderman na Asnah nibarekuranaga ndetse bagendaga bafatanya agatoki ku kandi. Amafoto yabo n'inkuru zabo kandi byacishikanaga ubutitsa mu bitangazamakuru, ariko nanone bigashingura uwitwaga Naziro wabaga muri Family Squad. Uyu nguyu yahoze akundana na Asnah. 2012 Nadia wigaga mu mashuri yisumbuye Rubavu we n'umuryango we bari bagituye Musanze, ari naho yamenyanye na M Izzo. Uyu nguyu inshuti magana na Riderman. Ubumwe bwa M Izzo na Nadia bwagiye bukura kugeza n'igihe bimutse bakaza gutura i Kigali. Bageze i Kigali Nadia yatangiye gusurana na M Izzo, uyu musore nawe aza kumuza na Riderman. Bivuga ko ahagana mu mpera za 2014 Asnah yatangiye gushyira igitutu kuri Riderman amubwira ko bagomba kurushinga, undi akabyima amatwi akikomereza imishinga ye y'umuziki, ariko anafitanye n'umwana udasanzwe na Miss Agasaro Nadia.
Mu ntangiriro za 2015 Nadia Gasaro yasamye inda ya Riderman ihita ihinduka ipfundo ryaboshye bombi, maze Riderman ahita yiyemeza kurushingana na Nadia. Mu nkuru z'urukundo mu byamamare ya Riderman na Asnah n'ubungubu ijya ivugwa kubera uburyo abo bombi bakundanaga benshi bazi yuko batapfa gutandukana. Nyuma ariko gutandukana na Riderman, Asnah avuzweho gukundana n'abasore barimo uw'umuzungu bacuritse mu minsi ishize bagatandukana mu gihe gito, ndetse na Michael Sarpong wakiniye ikipe ya Rayon Sports. Gutandukana na Riderman byabaje cyane uyu muhanzikazi, ndetse ku buryo no mu bitangazamakuru byana mu Rwanda iyo abajijweho adahema kuvuga ko Riderman yahemutse. Ku mwanya wa mbere wa couple y'ibyamamare yatandukanye ikababaza abafana turasanga couple ya Rihanna na Chris Brown. Urukundo rwa Chris Brown na Rihanna rwavuzweho byinshi, ibihe byiza bagiranye byagiye bitambuka kenshi mu binyamakuru, ariko icyaje gutungurana n'uburyo Chris Brown yaje gukubita bikomeye Rihanna bagikundana kuva ubwo ngubwo umubano w'abangaba wajemo agatotsi, ndetse nyuma bikajya bivuga ko basubiranye ejo bikongera ngo bashwanye burundu, kugeza ubwo abandi basore byamamare nka Drake bagiye bagerageza gukundana na Rihanna ariko bikaza kugaragara ko atari bo yagenewe. Kuri ubu ariko Rihanna ameze neza cyane mu rukundo na A$AP Rocky, umuraperi ukomeye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ndetse no ku isi muri rusange. Ndagushimiye cyane we twabanye muri iki kiganiro. Uramutse ufite ikibazo, igitekerezo ndetse n'inyunganizi, ntibagirwe kudusangiza muri comment, ndetse unakande subscribe niba utarabikora kugira ngo ujye ubasha kubona byinshi bitandukanye gezaho. Nge nitwa Nikuye Ingabiye.